muraho twifuje ko twabagezaho uburyo wakora amavuta y'amazi nkuko tubyumva nyine na amavuta y'amazi dushobora tubona yuko mu buryo bwiza bwihuse na amavuta avanze n'amazi iki kibazo rero umuntu ashobora guhita yibaza ashobora guhita avuga ati se ko dusanzwe tuzi ko amavuta n'amazi bitivanga byaba bije bite amavuta n'amazi kuko ntibyivanga niba rero dushaka ko byivanga dukeneye ikintu kiratuma byivanga ni emulsifier cyangwa se nyine ibimamara cyangwa ibishashara bitewe n'ururimi wavuga rero reka duhite twihuta turebere hamwe ibishobora gukenerwa ariko muri rusange amavuta y'amazi ni amazi avanze n'amavuta twongereyemo ikiraza gutuma byivanga muri biraza gukenerwa nk'uko twari tubivuze tugomba kuba dufite amazi dufite n'amavuta kuko amazi n'amavuta bitivanga dukenera icya gatatu kiratuma byivanga mu ndimi z'amahanga mu cyongereza twabyita emulsifier cyangwa se tugakoresha ijambo riraza kutworohera ibishashara cyangwa se ibimamara bitewe n'uri umuntu yakoresha ibyo ni byo dushobora kubona by'ingenzi dushobora guheraho nk'uko twabibonye n'amazi n'amavuta ndetse na bya bishashara cyangwa se emulsifier ibyo rero twavuze bishobora gukenera ibindi kuko ushobora kwibaza ati si ko numva harimo impumuro ko numva se mbona hari amavuta afite ibara yego hashobora kongerwamo ibindi nibyo bishobora kongerwamo hari ibituma amavuta ashobora kuzana ibara hari ibituma amavuta ashobora kugira impumuro hari ibituma amavuta amara igihe bikayirinda ko mikorobe cyangwa se utundi tunyabuzima twakwikorera muri ayo mavuta aribyo turita preservatives bigatuma amavuta ataza kwangizwa na za mikorobe ndetse n'ibindi biyarinda mu rwego rw'ubutabire kugira ngo bitaza kwihuza mu buryo butari bukenewe aribyo twita antioxidant hari ibituma amavuta aza kuza kubafashe hari n'ibishobora kongerwamo bitewe n'icyo ukeneye kuri muri ya mavuta yawe urugero niba ushaka ko bijya bikurura ubuhehe dushobora kongeramo glycerine n'ibindi birumvikana ariko ko iby'ingenzi ari byo bitatu twe twabonye nongeye mbisubiremo ni amavuta ni amazi ndetse na cya kindi gituma amavuta n'amazi byivanga ibyo ni byo by'ingenzi cyane ibindi birongerwamo kubera impamvu runaka kubera papasi y'ukora amavuta ndetse n'icyo ashaka kugira ngo amarire uruhu cyangwa se akeneye kuri byo nk'uko nari mbivuze twavuga icyitonderwa ni uko ibyo uhitamo ukora amavuta bigomba kuba bigendeye ku cyo ushaka ko biza kumara reka na n'ubundi bya bindi tuvuge ngo ibyo bintu bitatu ndetse na bya bindi byongereyeho mu rundi rwego nubwo twari twagabijemo ibice bitatu dushobora n'ubundi kubigabanyamo ibindi bice bibiri igice gishyushye n'igice gikonje igice gishyushye ni ikihe ni icyo dushobora gucanira cyo ntikize kwangirika ariko igice gikonje ni icyo dushyiramo ibindi binyabutabire byose bisigaye bishobora kwangizwa n'ubushyuhe tukaza kubishyiramo ari uko tubona ko amavuta yacu amaze guhora ni uvuga ngo iyo tuza kuyashyiramo tuza ku nitubona tugeze ku mwanya wo gukora aya mavuta turaza kubona ko yo tuyashyiramo nyuma iki gice gikonje kizamo nyuma ntabwo kizamo mbere ariko igice gishyushye nicyo tuza gucanira turagicanira cyamara gushyuha tukaza kukivanga nubwo ari igice kimwe twakise igice kimwe ariko kiba gifite ibice bibiri nacyo kiba gifite igice cy'amazi
ndetse n'igice cy'amavuta. Igice cy'amazi ni ibyo dushobora gucanira byose, tukabicanirira mu mazi, ntibigire icyo byangiza kandi bikaba byivanga n'ayo mazi. Naho igice cy'amavuta ni igice cy'ibindi byose bishobora kwivanga n'amavuta. Urugero, dushobora kubona Polarwax, dushobora kubona shea butter, amavuta asanzwe, twabicanirira hamwe bikaza kuyenga cyangwa se bikaza gushonga, tuka mbere yuko tubivanga na ya mazi byose. Nituza nyuma turaza kubona ko bigomba gucanirirwa ku bushyuhe bungana. Cya gice gikonje cyo tugishyiramo byibura tumaze kuvanga biri munsi ya degre 45. Reka turebe ibyo ushobora kuba wakenera. Ibyo ushobora kuba wakenera: ukeneye umunzani, ukeneye igikoresho gipima ubushyuhe thermometer, ukenera icyo urakoresha uvanga, ushobora gukoresha mixture cyangwa se blender cyangwa se ikindi cyose wakoresha uvanga ariko ukavanga nyine. Ikindi dukeneye ni water bath cyangwa se ibyo gucaniriramo, biratuma ubushyuhe butaba bwinshi cyane. Nubwo twabonye ko harimo igice cy'ubushyuhe gishyushye n'igikonje, na cya kindi gishyushye ntigikunda ubushyuhe buri hejuru, bityo rero ntabwo tuhita tugifata ngo tugihuze n'umuriro, ahubwo tubicanira muri water bath. Iyindi dufite ni beakers, containers, alcohol, pH meters. Hano ntabwo turaza kuzikoresha cyane kuko ushobora kuzikoresha ariko ushobora gukora amavuta utazikoresheje. Ariko niba beakers zishobora nko niba ari nko mu rugo zishobora nko gusimburwa n'ibikombe cyangwa se ikindi kintu kitaraza kwangirika. Container ni ibyo ushobora kuza kubikamo. Ariko ho ni ushobora gusterilizinga cyangwa se ushobora gukoresha kugira ngo wirinde microbes utangiza ibyo ugiye gukoresha. Niba ari intoki ukabanza zikarabaho. Yes, na pH meter ipima pH cyangwa se ipima nitanga igipimo cy'ubusharire cyangwa acide. Rero amavuta ashobora gukorwa kugira ngo agire ubushyuhe, mumbabarire, agire pH iri hafi y'uruhu. Tukaza gupimisha pH meter kugira ngo turebe ko amavuta yacu azaba ari hafi ya pH y'uruhu. Rero urumva ko na pH meter irakenerwa. Turakenera kumenya ngo bizakorwa bite. Bya bindi by'ubushyuhe n'ibitari bya bindi by'ubushyuhe twavuze ko biri bigabanyijemo ibice bitatu, bigabanyijemo ibice bibiri, byose bigomba gutegurwa bikavangwa. Ni ugufata amavuta n'ibivangwa nayo byose ukabitegura. Niba navuze yuko ndakenera shea butter, nkaba nayiteguye, Porawax, ndetse urugero na ronorine ndetse na olive oil cyangwa se amavuta ya elayo n'amavuta ya coconut. Ibyo byose nabonye ndabishyira mu kintu ndaza kubyacaniriramo. Noneho ikindi gice kigizwe na iki cyama ni isi cy'amazi, cyo kiraba kigizwe n'umutobe ushobora kuvana mu bintu bitandukanye cyangwa se icyayi. Nimvuga icyayi dushobora gufata wenda nka green tea, icyayi cy'icyatsi tukagiteka. Aho kugira ngo tuze gukoresha amazi asanzwe tukaza gukoresha cya cyayi cyavuye muri green tea. Nimvuga umutobe nshobora gufata nk'igikakarubamba nkakivanaho umutobe, cyangwa se ngakoresha ingabo. Hari abantu batamenyereye ko ikoreshwa mu mavuta ariko ngabo irakora cyane mu mavuta, kuko ituma uruhu rw'umuntu ruba rwiza. Urumva rero niba namaze kubitegura ibyo byose nise ko ari ji nka glycerine nayo ishobora kongerwamo, bikora igice cy'amazi. Byose rero mbicanira muri water bath. Kuri iki mbicanira muri water bath ni uko mba ndi gutinya ko ubushyuhe bwabyo bushobora kuza gutandukana. Yangu ubushyuhe bwabo butaza gutandukana, rero turaza gufata
byombi ya igice cy'amazi igice cy'amavuta byose mbishyire muri water bath yanjye, nindangiza mbicanire ngamije ko biza gushyuha, ndetse n'amavuta atari liquid akahinduka agashonga agahinduka liquid, nagera nyuma nkaza kubivanga. Ndaza kubivanga ndafata ya cya gice cy'amavuta gisukiye mu gice cy'amazi mbivange cyane, nimara kubivanga cyane mbivange ku buryo mbona ko bihuye neza, bishobotse waba ufite blend ukavanga neza ku buryo bihura. Iyo umaze kubona ko ubushyuhe umaze kumanuka kuri 45 celsius degree cyangwa se igipimo cy'ubushyuhe kiri kuri 45, nongeramo cya gice noneho kidakunda ubushyuhe, urugero vitamin yama vitamine, impumuro, preservatives, amaoxidanti. Ibi iki gice kidakunda ubushyuhe nibwo ngira gute, nibwo gishiramo. Na n'ubundi iyo maze kugishiramo ndongera nkavanga cyane ku buryo na n'ubundi bihura, narangiza ngahita noneho nshyira hehe mu macupa ngafunga nkaba mbonye product yanjye. Twibukiranye ko kugira ngo uyicuruze n'ibindi hari ikindi kintu bigomba gusaba, ugomba gukurikirana ibijyanye n'ubuziranenge kuko nibyo byiza, ariko ari ibyo gukora iwawe, ugenda ukora ukagenda improvinga bitewe n'icyo uruhu rwawe rukeneye. Hano dufite urugero rw'ibyo nshobora kuba navanga. Bibaye byiza amazi cya gice cy'amazi kigomba kuba kiri hagati ya 60 na 70, amavuta mbese niyo aba ari makeya. Nka twafashe umutobe w'igikakarubamba 40% by'ibyo twafashe byose, umutobe wa ngabo cactus ngabo, ntekereza ko tuyizi twayibonye muri video zabanje dutegura isabune ngabo. Twakeneye amavuta ya kokonati twakoresheje 6%, amavuta yerayo ni 6%, porowakisi twakoresheje 4, shea bata 2, amavuta y'igihwagari 6, icyayi cy'icyatsi 4, giriserine ni rimwe, xanthamu 0.25, impumuro 0.05. Hano ushobora gushyiramo ibitonyanga biterwa nuko ubyumva. Xanthamu iramara iki? Iratuma amavuta yawe abyibuha. Bashobora no gukoresha andi ma product atandukanye tuzagenda tureba gake gake muri video zacu z'ubutaha. Dukeneye rero kugira ngo muri video zacu z'ubutaha tuzagaragaze buri kintu cyose cyongerwa mu mavuta n'icyo kiba kigiye kumaramo. Urugero, niba dufashe hano ni ibikenerwa muri rusange, twafashe ibintu byinshi, twabonye ya mavuta, twabonye ya mazi, twabonye ya magriserine bongeramo n'impumuro, ese buri kimwe cyose kiba kimaze iki? Dushobora kubonamo preservatives, twabonye ko ari bishobora kuba byarinda ko microbes za kwidevelopingira muri ya mavuta, fragrance cyangwa se perfumes ni byongera impumuro, solventi ni biraza gukoreshwa nka solventi, reka ariko tubivuga, ariko ni nk'ibishobora gutuma wongera arimwo biriya byose bijya. pH adjuster nuvuga ngo ni bituma pH, noneho twabonye ko uruhu rugira pH yarwo, rero birasaba ko n'aya mavuta mu buryo bwiza yari akwiye kugira pH iri hafi neza neza y'ibyo ngibyo. Hamwe n'ibi byose rero twabonye, emulsifier niyo navuga y'ingenzi cyane twayibonye cyane kuko ariyo izatuma amazi n'amavuta, igice cy'amazi n'igice cy'amavuta bihura. Noneho emectant byo ni bituma ubuhehere buza. Rero turabararikira kugira ngo muzakomeze kudukurikira kuko